kwamba yumusabara twambitse dushanje Uwiteka we ni wowe mana nzima ni wowe ukwiye kuririmbirwa ni wowe ukwiye gutaramirwa ni wowe ukwiye kuvugirizwa impundu ni wowe uberewe n'amashimwe Uwiteka nyiringabo imoni mwuka wera w'Imana iraso titayisikirima Irembo ryera TV Irembo ryera TV Irembo ryera TV twongeye tukubasuhuza tubifuriza ibihe byiza ni nkuko rero tugira gutya tukagenda tukavuga tuti reka tubane namwe ariko tubazirikane mu masengesho tubasengere tubingingire Imana kugira ngo murusheho gukomera no gukomeza nabandi rero tutarengeje ingohi abantu bari muri Amerika abantu bari mu Bwongereza abantu bari ku migabane yose igize isi by'umwihariko abanyarwanda biwacu inshuti zacu Imana yaduhaye igihugu cyiza rwose namwe mbifurije ibihe byiza ndetse n'ubuyobozi bwacu bw'igihugu nabwo rwose Imana ibuha umugisha turi mu mpera z'umwaka turi mu bihe abantu baba bakeneye gusenga cyane no kugira ngo Imana ikomeze ihagarane natwe ni muri urwo rwego aya mavuta yo kuba mu bihe byo gusenga hari abantu Imana ihaye umutwaro wo gusengera uyu mwaka gusenga kugira ngo uyu mwaka ugende neza rero kurikira isengesho ubane natwe mu bihe nk'ibi ngibi dusuye abanyamasengesho bari gusenga ni abantu Imana yahaye umutwaro wo kugira ngo basenge binginga Imana kandi Imana ibane nabo ndagira ngo rero mbahe gahunda bayikomeze twabashohoje mu izina rya Yesu amen amen Imana ibaho umugisha mufite umurimo mwiza wo gusenga wo gusengera igihugu wo gusengera itorero wo gusengera abantu bafite imitwaro itandukanye rero ndagira ngo nubundi tubaho umwanya mukomeze musenga kuri mikoro ni Cyprien mwumvaga hanyuma amudukurikira nyine ku irembo ryera nkuko bisanzwe karibu Uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete Uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete Hayimana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete Uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete Uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete kwibagirwaho wadukuye tugukorere dufite umwete uzaturinde kwibagirwaho wadukuye tugukorere dufite umwete uzaturinde kwibagirwaho wadukuye tugukorere dufite umwete uzaturinde kwibagirwaho wadukuye tugukorere dufite umwete tugukorere dufite umwete tugukorere dufite umwete yemwe tugukorere dufite umwete tugukorere Bagabo tugukorere dufite umwete Babyeyi tugukorere dufite umwete Bakobwa tugukorere dufite umwete Basore tugukorere dufite umwete Tugukorere dufite umwete Tugukorere dufite umwete Yemwe tugukorere dufite umwete Ayiwe tugukorere dufite umwete Tugukorere dufite umwete Dufite
vita si kinima. La vita sa sinima ndore complete de shay. Mani shimwe rero. Tugiye gusenga Imana. Turi guhamagarirwa gusengera igihugu mu gusoza umwaka. Turi guhamagarirwa gusengera abantu baduteze amatwi. Turi guhamagarirwa gusengera abatuye isi bose. Uwizi mpera z'umwaka. Ko twamenye neza ko Satani adafite umugambi mwiza ku bwoko bw'Imana. Twamaze guhishurirwa ko Satani atishimiye itorero ry'Imana. Twamaze kumenya ko Satani adakunda Abanyarwanda, adakunda abavuga Kristo, adakunda abantu bifitiye amahoro. Niyo mpamvu twahatirijwe n'umwuka w'Imana gusengera iki gihugu, tutabitumwe n'undi muntu wese, tutabitumwe n'itorero runaka, ahubwo yaduhamagaye. Alleluya! Ariyo iduhamagarira uyu murimo kugira ngo dusengere Abanyarwanda baduteze amatwi, dusengere abadiaspora baduteze amatwi, dusengere Abarundi n'Abakande batwumva mu mpera z'uyu mwaka, kugira ngo Uwiteka akore ibikomeye ku buzima bw'abantu. Imana ishimwe. Tugiye gusenga Imana rero, kandi ni ukuri twizeye ko Uwiteka azaduha imbaraga kandi azadushoboza. Twizeye ko uburinzi bw'Imana buzajya ku bantu bayo. Imana amina. Mana turagushima mu izina rya Yesu. Turi imbere yawe dushimye Imana itsiranuka. Umwami w'abantu tugushimiye imigisha, tugushimiye imikambi, urakiranuka. Dusengeye Abanyarwanda, dusengeye abatuye isi, dusengeye abadiyasipora, dusengeye Abarundi, dusengeye Abanyayuganda, dusengeye Abatura mu izina. Nishimwe yera, mwami wanjye Kristo wera, uri Imana, uri Imana, duciye bugufi, Data twese nyir'ingabo, turaguhamagaye, duhamagaye umwuka wera w'Imana, duhamagaye ingabo zo mu ijuru, kugira ngo zize zisenye imbaraga za Satani, kugira ngo zize zisenye ubwami bw'abadayimoni. Turasenze, duhamagaye Imana, umwuka wera w'Imana, ngwino mu itorero, umwuka wera w'Imana, ngwino muri iki gihugu, umwuka wera w'Imana, genderera Abanyarwanda, umwuka wera w'Imana, senya inzitiro z'abadayimoni, umwuka wera w'Imana, iraso titayisikirima. Mana, aleluya, wewe watubyaye, wewe waducunguje amaraso yawe, wewe warokoye ubugingo bwa benshi, mu izina rya Yesu turasenze. Rinda Abanyarwanda, rinda Abanyarwanda kazi, rinda abaturarwanda. Uwiteka nyir'ingabo Imana, twirukanye ikibi aho cyaturuka hose, mu izina rya Yesu. Data nyir'ingabo, Data mukiza mwiza, uri Imana nzima, uri Imana twarakubonye, uri Imana warokoye ubugingo bwacu, uri Imana wagiye uturinda amakuba n'ibyago, intambara n'ibigeragezo warabiturinze. Rete sikinima sina ryawe rihabwa icyubahiro, ntabaritwa nyabuneka, hinisobere shanginima romendo sanse zefayini grobe kontredeshi ropeta sika. Uri imana izina ryawe rinda bene gihugu, mana uburinzi bwawe, duhamagaye imbaraga muri iki gihugu, imbaraga z'Imana isumba byose, amaboko y'Imana, twirukanye umwuka wa dayimoni, twirukanye imbaraga z'ubupfumu mu izina rya Yesu, twirukanye turasenya n'ibindi n'ibitega mu izina rya Yesu. Duciyemo kabiri amahembe, Uwiteka nyir'ingabo Imana, habwa icyubahiro, habwa icyubahiro Mana, habwa icyubahiro. Se tu tarabini fodro tangine menefo sikirebo tore de san sinema era bone kontre zolema
isikinima tukerebenebo hirezo tasinemandaye uri imana yumva gusenga uri imana ishoboye uri imana ikiranuka n'izina rya Yesu dukuje w'impanuka dukuje w'impfu zitunguranye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti He is standing. Shine grome
tukitarabi renoze vodesanse yemwe bwoko bwanjye tina sanse rebone kontrere ineso menia kire ndi imana hini komplide desaye ndi imana ishobora byose ndi imana ikiranuka ndi imana yuzuye imbabazi nyinshi rezome kontrere elegande baguca bugufi hareba imitima ishakana umwete rabene kontrere desome sanse nimandaye nimuhumure tunezo bereshaye ndi imana ndiho nahozeho nzahoraho nduwe ibihe byose nimuhumure ndi ku ngoma naratsinze resome kontrere refosansi nimandaye kubwo gusenga kwanyu tumize muni ya sai tekere bene fodrome hari icyo nkoze resika tokere bene shaye kude nomeniyanse reveve ya kire dotaye mene shaye tune boni ya sike kandi namwe ku buzima bwanyu hari icyo nkoze saine pikarazome shongene kontrere nimuhumure nzabana namwe muhumure nzagendana namwe muhumure nzabatambutsa mubikomeye kandi nzabacira inzira izome kontrere munde zove de saye izuba ricanye ntimuzicwa n'umwuma enobe kitaravone shaye imvura iguye ntabwo muzicwa n'imbeho taya sikinima rabini kontrere refode sasini mandaye ikube kontre de saye kunda abanyarwanda rezome kontrere de saye ne mongi ni yataye ndashaka ko bampindukirira bakankorera bakareka ibigirwa mana renoze sasini mandaye kugira ngo ngaragarize imirimo yanjye itangaje tuteremoni ya sika rebene shayime ne komplide de saye remo etukerevo de shangini mandaye ndi imana ndiho kandi ndi ku ngoma babereye maso dore ndwanye intambara muzi nizo mutazi dore ngaragaye nesheje ku buzima bwa buri muntu umwe wese kide dotando inezo mene shangini mandaye kandi nene zeboni ya sike ndeba mwitorero ijisho ryanjye rireba mwitorero revo de sansini mandaye heno komplide de saye numvise kurira kwabarira no gutaka kwabataka nemaya zo komplide de saye ndavuze ngo ndi imana itazare kuri torero ndi de sinima ndone vodrome ndi imana itazari siga ndi imana itazari hana kuko naryubatse kuru fatiro ruzima tosene mandone vodrome uwiteka imana ivuganye namwe aya magambo amina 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 uri imana y'inyembaraga wabanye n'abasogokuruza kera ubana n'aba Dawidi ubana n'abakozi bawe natwe turagushimye ku mvugo yawe nziza imana ihimbazwe turakunezera kubw'amasezerano duhaye erega wabanye natwe ukiduhamagara erega sirimwe sidebefaye hererego emina dotayigrere sirimwe sikabiri ubanye natwe wadutambukije imyaka yashize haleluya waduyahaye guheka tutari guheka inkozi maze kenshi baraduhaye iminsi ibiri ariko turacyariho tugushime ko tukiri mu gakiza kawe urakoze kubw'imvugo yawe nziza kandi iyo uvuganye n'abantu ujya ubisoza abantu bakabibona urakoze kubwa umukozi wawe mafuta y'imana akomeza tubeho haleluya kugeza igihe uzaza gutwarira itorero urakoze mwuka wera ntudusige ntuduhane koko turi imbere yawe urakoze yesu urakoze yesu urakoze yesu amina amina amen haleluya.